Igicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya karindwi Ukwakira nibwo Mashami Vincent umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yahamagaye abakinnyi 37 bagomba kwitabira imikino ibiri igiye kubahuza na Cap Vert. Umukino wa mbere uzabera I Cap Vert, undi mukino ubera I Kigali. Iyi mikino yombi izaba mu Gushyingo 2022. Kevin Monnet Paquet na niyo mugabo Claude nibo bakinnyi bahamagaye bwa mbere mu ikipe y'igihugu, ndetse bivugwa na benshi ko aba bakinnyi batunguranye cyane. Bizimana Gerard abona niyo muzima, niyo mugabo Claude, Micho Justin, Tuyisenge Jacques, Abel Medi, Hakizimana Muhaji, ndetse na Kevin Monnet Paquet. Mu kiganiro umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Mashami Vincent yahaye itangazamakuru kuri uyu wa gatatu, yagaragaje ko abakinnyi aho Usengimana Faustin, Usengimana Dani, Iradukunda Jean Bertrand, Ndioke Felix, Twizerimana Onesme, Iranzi Jean Claude, Iradukunda Eric bari ku rutonde rw'abagomba gutegereza mu gihe hagira umukinnyi ugize ikibazo abo ngaba bazitabazwa. Urwo rutonde twashoboye guhamagara, ariko hasi y'urwo rutonde hakaba harimo na waiting list. Hagira ngo hagire ikibazo cyangwa kubera ko tuzatangira ubu tudafite groupe yose, bitewe ko abakinnyi baturuka hanze cyangwa se bafite amatariki bemerwa n'amategeko bagomba kuripotingira mu bihugu byabo. Ku waiting list dufite Usengimana Faustin, Ndioke Felix, Iradukunda Eric, Iradukunda Bertrand, Kalisa Rashid na Usengimana Dani. Kevin Monnet Paquet afite ubwenegihugu bwo mu Bufaransa, ariko afite ababyeyi b'Abanyarwanda. Afite imyaka 32, ariko mu myaka yashize yagiye ahakanira ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kuyikinira, ariko akaba yemeye kuyikinira nyuma yo kubona ko bitazamworohera ko akinira Ubufaransa nk'igihugu yakuriyemo akanamenyekaniramo. Uyu mugabo akina mu ikipe ya Saint Etienne iriyo mu cyiciro cya mbere muri Ligue 1. Kevin Monnet Paquet, Kevin ngira ngo ni umukinnyi wavuzwe kenshi cyane hano mu Rwanda, ndetse no muri kampeni zishize bitari n'iyi kampeni twari twaramwifuje, ariko ntibyashoboka. Ndetse yavuzwe kenshi gashoboka. Icyo navuga rero, ikintu umuntu yamushimira ni uko yabishyize ahagaragara, yamaze kwidekara, yamaze kurekana uruhande ariho. Igisigaye ni uko n'umuntu umaze kubivuga kenshi, kuvuga ikintu ni kimwe no kugishyira mu bikorwa ni ikindi. Kugira ngo rero tubamushimira ko yabikoze, kandi natwe nyamihambi yacu twayiteye, twamuhamagaye, bitasubirwa kumugeraho, birumvikana azayibona. Ubwo ngira ngo ibi twabivuga ahubwo noneho tumaze kubona bishyizwe mu ngiro, kuko nshobora kubwira ko ngukunda, ariko mu by'ukuri ntagukunda. Ibyo ni ibintu bibaho cyane no mu buzima busanzwe. Ubu kubivuga ni kimwe no kubishyira mu bikorwa ni ikindi. Ntabwo twariho igihe, twese twateye intambwe, kandi turamwifuza ko yaza kuko ni umukinnyi ukina ku rwego rwiza. Claude na Saint Etienne ntabwo ari umukinnyi wakwirengagiza, hari byinshi yatuzanira muri groupe yacu, cyane cyane muri departement y'ubusatirizi, experience, romantare. Ngira ngo tumubonye, ngira ngo tuzaba kimwe mu bisubizo tumaze iminsi dushakisha, kandi azabera neza n'abandi bakinnyi benshi b'Abanyarwanda batarashobora kuza kudukinira. Kuba bamaze kumva ko yaje, ngira ngo bizaba urufunguzo rw'abakinnyi benshi cyane, kandi yanatubera ambasaderi mwiza haba mu Bufaransa ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Ngira ngo twabihe igihe kuko si mu Rwanda gusa, ku isi hose biraba, si ko abakinnyi igihe cyose bahamagaye bose bitabira. Ngira ngo rero igisiga nuko twategereza ko igihe cyazatubwira, hanyuma twazatangira kwibaza ibindi bibazo. Ariko turizera neza ko ibisabwa twarabikoze, ni ukumutumira, ni ukumuvugisha. Ubu igisigaye nawe no kureba n'ubushake bwe mu gushyira mu bikorwa
ibyo yavuze mu magambo ye. Mashami Vincent yavuze ko umwiriro nyirizina ugomba gutangira kuri wa gatanu tariki ya cyenda ukwakira 2020, nyuma yuko hazaba hasojwe gahunda yo gupimisha abakinnyi icyorezo cya COVID-19. Umwiherero nyirizina ukazabera La Palisse Hotel Nyamata, ariho hazajya hanabera n'imyitozo. Abakinnyi 37 bahamagawe na Mashami Vincent, harimo abanyezamu 4 bose bakina amakipe abarizwa hano mu Rwanda, harimo Kimenyi Yves wa Kiyovu Sport, Kwizera Olivier wa Rayon Sport, na Ndayishimiye Eric uzwi nka Bakame ukinira AS Kigali, na Rwabugiro Mar wa APFC. Abakinnyi inyuma harimo abakinnyi 10 bahamagawe: Manzi Thierry, Mutsinzi Ange, Umbarenga Fitina, Manishimwe Emmanuel, Eric Rutanga, Rwatubyaye Abdul, Nirisarik Salomo, Rugwiro Elive, na Bayisenge Emery, Rusheshangu Ga Michel. Abakina hagati ni abakinnyi 13 abanzirizwa na Niyonzima Olivier Sef, Ngendayimana Eric, Twizeyimana Martin Fabrice, Nsabimana Eric Zidan, Manishimwe Jaber, Niyonzima Ali, Mukunzi Yannick, Muhire Keve, Bizimana Jihad, Haruna Niyonzima, Niyomugabo Claude, Chuti Dominique Savio, Rubanguka Steve. Abataye izamu hamagawe abakinnyi 10: Byiringiro Lag, Sugira Ernest, Sibomana Patrick, Bizimana Yannick, Iyabivuze Oze, Mico Juste, Tuyisenge Jacques, Medi Kagere, Hakizimana Muhajir na Kevin Monnet Paquet. Aba bakinnyi bose kuri 37 bagiye kwitegura ikipe izavamo 11 bazitabazwa mu mukino w'Amavubi azakiramo Cape Verde ndetse akanasuramo Cape Verde wayo. Iyi mikino u Rwanda ruri kwitegura ibarizwa mu itsinda rya F mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika. U Rwanda ruherereye mu itsinda rya F, rukaba ruri ku mwanya wa 4 nta nota na rimwe rifite, rimaze gutsindwa ibitego 3, harimo 2 byatsinzwe na Mozambique i Maputo, na 1 batsinzwe na Cameroon kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Mu bakinnyi bagiye batandukanye batagaragaye kuri uru rutonde, abanyamakuru babajije Mashami Vincent niba nka Migi impamvu atagaragaye ku rutonde nk'abandi bakinnyi ari ukubera atahamagawe cyangwa ari ukubera yasezeye. Mashami Vincent amusubiza atigeze abona itangazo nyaryo ryerekana ko uyu mukinnyi yasezeye mu Mavubi. Ntabwo turabona official statement iva ku mukinnyi bwite, usibye kandi n'ibyo Migi ngira ngo ntabwo arabona license yo gukina hariya, work permit aracyari turaboringa nayo, keretse we nayibonye muri iyi minsi ibiri ishize, ariko mu mpegukira kwa shampiyona atazanatangira atarabona work permit. Ubwo rero ngira ngo niyo mpamvu atahamagawe, si impamvu y'uko wenda yasezeye cyangwa iki, wenda ni uko wenda atari fiti uyu munsi, cyangwa se tuba dufite ibisubizo byinshi cyane muri departement akinamo. Mu bandi bakinnyi bagiye bifuzwa na Mashami Vincent babarizwa ku mugabane w'Uburayi batagaragaye mu rutonde nyirizina, Mashami Vincent yavuze impamvu ndetse n'urugendo rurerure rugikomeje mu gushakisha aba bakinnyi. Kora subscribe kuri Halftime, andi makuru agiye arambuye ujye usura urubuga rwacu halftime.rw. Sinarangira gusanga abandi bose bashoboye gushyira ku rutonde, kuko umunsi ku wundi havuga amazina mashya, umunsi ku wundi havuga amazina mashya. So bisaba ko dukora ikigo yacu neza, tukamenya koko ko abo bakinnyi mu by'ukuri bafitanye isano n'u Rwanda, yaba bahavukiye cyangwa se bafite ababyeyi b'Abanyarwanda. So uko umukinnyi wumvise yavuzwe mu kinyamakuru cyangwa se afite izina ngenda gusa n'iryabari ryacu, tugahita tujya kumujabura ko ari uwacu. Akenshi ari dusanga atari uwacu bitewe n'amateka, kuko hari amazina usanga dusangiye n'Abarundi cyangwa se n'Abagande. Wabona rero n'ibisa n'Inyarwanda uti Munyarwanda arahari, ariko bisaba ko umuntu abigenda mu buhoro ugashakisha amakuru nyayo. Ariko nanone hakazamo ikindi gikomeye, ubushake bw'umukinnyi kugira ngo we aze akinire igihugu cye.
hanyuma nanone hagakurikiraho twe kumukurikirana mu gihe amaze kubyerekana ko ubushake bufite hakurikiraho iki. Ibyo byose rero niba bigomba gufata umwanya igihe twatangije urwo rutonde n'igihe amashanyarazi ye urebye n'ingendo ku isi yose kubera iki cyorezo ntabwo byari bitabitworohera, ariko amakuru meza ni uko kontakiti ziracyakomeza nabo, ibiganiro biracyakomezanya nabo, kuko harimo n'abataruzuza imyaka yo kuba banavugana nawe kandi mu makipe meza bisaba ko uca mu nzira nyinshi mu babyeyi, ma ejensi babo bari bafite na kampani zarizo zibashira atari na ejenti umwe gutya, ugasanga ni inzira ndende isaba ko dukomeza kandi dushishikaye tudacika intege. Uyu munsi ntabwo twabahamagaye, ariko dufite icyizere ko wenda mu gihe kiri imbere ibiganiro bizakomeza hagati y'inzego zibishinzwe, kandi ntimugirengo turimo turagenda no kugura intege, tubishyizemo imbaraga zikomeye n'ubuyobozi bw'igihugu bwarabihagurukiye kugira ngo abo bana bari hirya no hino b'abanyarwanda bafite icyo bakora igihugu cyabo bazahabwe ayo mahirwe, kandi ni na byiza ko bari mu bihugu wenda byateye imbere umupira w'amaguru. Ku kijyanye na kato ntabwo ndi bubijyamo cyane, birajyana n'ibyo mbere bimaze gusobanura, kuko n'inzira ndende uravuga n'umukinnyi akagenda akubwira akakwereka ko n'ibyo ari tayari, ariko agomba kubanza kuvugana n'ababyeyi mwavugana, kubera atari ko nubwo mwavugana n'ababyeyi ntituzafata umwanzuro wa nyuma, kandi koko karabyumva kuko afite imyaka y'ubukure. Mbese iyo utari kumwe n'umuntu amaso ku yandi biragoye kugira ngo mugire icyo mwageraho, kugira ngo rero iyo niyo sitepu izakurikiraho, ibisabwa twarabikoze kugira ngo n'ibitarakorwa biri hafi kujya mu buryo kugira ngo nimba na ngombwa abakinnyi bazagerweho umwe kuri umwe, hanyuma abagezweho turoje z'ikipe y'igihugu ndetse bazashobora kuba badukinnyi. Kato rero ntabwo yanze, ahubwo icyo navuga aho ari baturusha ni uko bamufite imbere yabo, kumukoresha biroroshye, kumuhamagara biroroshye, bamaze kumva ko natwe tumushaka, birumvikana Uganda n'u Rwanda nawe urabyumva, banamuraza no muri hoteli niyo bakamukuraho kugira ngo byibuze atazajya binamugeraho. So rero kuba baramuhamagaye ni ibiro biri normali birumvikana, ariko turacyafite icyizere kuko urebye gato ukareba aba international Uganda ifite, wenda turizera ko atazabona amahirwe yo kuba yakina aka kanya, ariko natwe tugomba gushyiramo imbaraga birumvikana. Sinzi niba uri mukibaje wabajije abangwabije, ibyo nakubwiye ibiganiro biracyakomeje, mu minsi ishize nari hano nababwiye igisubizo ngwabije yaduhaye turacyacyubaha, ntabwo nari narenga, turacyafite izindi gahunda yo gutekereza. Rutikanga uri muri Denmark nawe ngira ngo tugeze kumugaragaza no ku rutonde mu minsi yashize, nawe aracyari ibitekerezo byacu. Sinabo gusa n'uyu munsi hari umuntu wandikiye umubwira ko hari umukinnyi witwa Shema Tresor, nawe ni umukinnyi mwiza kandi urumva nawe mbese n'ibintu bidasaba ko wabikora umunsi umwe cyangwa icyumweru cyangwa ukwezi, birasaba ko tubishyiramo imbaraga yego, ariko nabo kandi bagatwereka n'ubwo bushake bwo kuba bazaza. Kora subscribe kuri Halftime andi makuru agiye arambuye, ujye usura urubuga rwacu halftime.rw.